Chris Eazy ukomeza kwiraza inyanza ko adakundana n'Umuhoza Pascaline. Uyu Chris Eazy rero akaba agenda abazwa kenshi na kenshi n'itangazamakuru bumubaza bati ese wabukundana n'Umuhoza Pascaline. Chris Eazy akahita abihakana yivuye inyuma avuga ati dekarikarika ashwida nge ntago nkundana na Pascaline ahubwo murimo murambeshyera. Wacye no kumbira iruhande rwa Pascaline nawe akaguhakanira akakubwira ati rekareka. Ariko Chris Eazy byaje kumenyekana ko rimwe na rimwe yibeta akajya muri Uganda kuryayo ubuzima ari kumwe n'uyu mukobwa wahataniye ikamba rya Miss witwa Umuhoza Pascaline bakajya kuryayo ubuzima bakanyine kugira ngo bahishe cyane cyane abantu nyine kugira ngo batababona gusa ntago wacana ngo uhishe umwosi nibishobora gushoboka kuko inshuti nyinshi za Chris Eazy zarabihamije ko rimwe na rimwe bibete bakajya muri Uganda bakajya kuryayo ubuzima we n'uyu mukobwa kazi witwa Umuhoza Pascaline. Resi uyu Chris Eazy rero ugaragara mu bahanzi bakunzwe hano mu Rwanda ndetse mu minsi ishize ayuruse gukorana idiribo na Peter ndetse na Kevin Kadey jugumila imwe mu ndirimbo nziza cyane zamajije gukorwa ndetse n'imwe mu ndirimbo yaje gutwara amafaranga menshi cyane. Iyi ndirimbo rero jugumila ikaba yarahuye nyine n'ibizazane bigiye bitandukanye aho iyi ndirimbo mu gushutingwa kwayo amashusho n'amashusho yabagoye cyane kuko akenshi hari nk'urugero batanze nuko bigeze kujya gushutinga iyi ndirimbo imvura iza kugwa amasaha menshi cyane ndetse barananyagirwa. Rero n'ibizazane abahanzi bagenda bahura nabyo ariko uri ibyo byose byo nje kugira ngo bishingiraho cyane cyane gusa umuhanzi Chris Eazy nubwo akomeza kugenda yitakana yahakana ko adakundana n'Umuhoza Pascaline byakomeje kugenda bigaragara mu bitangazamakuru ndetse no mu mafoto agiye atandukanye yagendaga agaragara ku mbuga nkoranyambaga ko uyu muhanzi Chris Eazy akundana na Umuhoza Pascaline. Nubwo bahora kenshi bagenda babiduhisha buri munsi babigira ubwiru ndetse bakagenda babikora mu ibanga rikomeye cyane. Uyu muhanzi Chris Eazy akunzwe cyane cyane n'abakobwa baramukunda cyane aho uyu muhanzi nyine atabashaka kugira ngo agaragaze ko hari abandi bantu hari umuntu nyine akunda niyo mpamvu rero babigize ibanga rikomeye cyane. Umuhoza rero Pascaline bombi bose babigize ibanga rikomeye cyane ko ibi bitazapfa kumenyekana gusa abagendera hafi uyu muhanzi Chris Eazy nuko ari mu rukundo n'Umuhoza Pascaline nibyo bigenda bitangazwa hirya no hino ndetse nimbukurikirana imboga nkoranyambaga zitandukanye uzagenda ubibona buri munsi ko uyu muhanzi Chris Eazy bigenda bigaragara kenshi ko akundana n'uyu mukobwa witwa Umuhoza. Rero ibintu byagaragaye bikomeye cyane ndetse bishobora no kugaragaza ko uyu muhanzi Chris Eazy akundana n'Umuhoza Pascaline nuko hari ubwo yarari muri yaragiye gusendinga ifoto rero iza kuyobera ku rubuga rwe rwa Snapchat. Rero abafana bamukurikirana kenshi bahise basamira iyo foto mu kirere bahisamira mu ntoki kabisa bahita bavuga ati iyi foto birikarabaye noneho iyi foto rero yagaragazaga uyu Chris Eazy ari kumwe na n'uyu mukobwa kazi witwa Pascaline. Iyi foto rero ikaba yahise icicikanya hirya no hino mu abantu bose barayibona rero biza kugaragara ko uyu muhanzi Chris Eazy akundana neza nubwo yahoze abihakana avuga ko atabyemera ko akundana n'uyu Umuhoza Pascaline nubwo nyine byagiye bigirwa ibanga rikomeye cyane. Rero Chris Eazy reka kugenda uhisha reka kubihisha nushaka ko bigaragaze kuko ubundi abagukurikirana bagenda babibona ko ukundana n'uyu mukobwa uramukunda ariko wowe nta gushaka kubigaragaza gusa reka dutegereze wenda hari igihe uza bigaragariza abanyarwanda muri rusange gusa abahanzi benshi bakunda kubihisha bakunda guhisha abantu ko bafite abakunzi ndetse cyangwa se bafite n'abagore nga nyine baje kubitwereka nyuma hashize igihe kinini cyane. Rero Chris Eazy wowe ukomeze nyine hari umunsi turategereje uwo munsi uzatwereka neza ku mugaragaro weruye uvuga ko ukunda Umuhoza Pascaline
bya nyabyo yamunika reka ngushimire cyane wo dukurikirana kuri the hot life buri munsi ngewe nitwa wispazo nige tugenda tubana buri munsi aho bagenda kugezaho akuru y'imyidagaduro agiye atandukanye bari magenda avugwa hano muri showbiz nyarwanda nyamunika ni butare wakanda subscribe ndagushishikariza kukanda subscribe kuri channel yacu the hot live kuko ni inkunga ikomeye cyane kuba wakanda subscribe ukatwereka ko udushyigikiye ni ibintu byiza cyane hari ibintu byiza cyane turi no kubategurira hano kuri the hot live muzagenda bubona mu minsi iri imbere mukomeza mugenda mutwanyisha muri comment mutubaza buduti muti ese mwagiye mukora ibindi biganiro bi live bigaragara neza mugaragaza amashusho ni mukava ku mafoto rero turimo turabitegura hano kuri the hot live nk'abakunzi bacu mu minsi iri imbere turimo turabiteganya ndese mvugo yanyu niyo ngiro kabisa icyo muvuze turagikora hano kuri the hot live reka ngushibe cyane wewe maje ukanda subscribe kuri channel yacu the hot live ni inkunga ikomeye cyane imana ikomeze ikundindire ikomeze kumfashiriza mu byo ukora byose iguhe umugisha bikomeze biguhire nitwa wispazo intare batinya iri barida kometerwaho mungu kundi imana ndese nabantu ko muzigira ibiye byiza.